reka mbifurize kugira ibihe byiza mwese mudukurikiye kuri televiziyo Rwanda mbahaye ikaze murano makuru agiye kubanda kuri izi nyingo z'ingenzi zikurikira kuri uyu wa gatanu Derba muri Tunisia haratangira inama y'iminsi ibiri ihuza abakuru b'ibihugu na za guverinoma bahuriye mu muryango uvuga ururimi rw'igifaransa Muyandi makuru turabwira ko mu karere ka Muhanga hari abaturage bagera kuri 600 bagituye ahagenewe icyanya cy'inganda kandi bari gusaba ko bimurwa kubera ko inganda zahageze ziri kubabangamira bikomeye Bahikaze rero ku makuru arambuye turi kumwe na Fidèle Iriza Imbuto giye kudufasha gusemura muri mihirwa marenga agendi Bonaventure Cyubahiro tujye guhera makuru yacu muri Tunisia aho kuri uyu wa gatanu Djerba muri Tunisia hatangira inama y'iminsi ibiri ihuza abakuru b'ibihugu na za guverinoma bahuriye mu muryango wa Francophonie ikazaba ifite insanganyamatsiko igira iti isakaza makuru mu buryo bwagutse ikoranabuhanga niryo muyoboro w'iterambere n'inama rero igomba guterana ku munsi w'ejo ese imyiteguro abaturage bo muri ako gace kuri icyo kirwa bo biteguye gute kwakira abo bashyitsi bienveni barushimana Djerba ni umujyi wubatswe ku kirwa kiri hagati mu nyanja ya Mediterane ni mu burengerazuba bw'igihugu cya Tunisia neza neza ni ku birometero 500 uvuye ku murwa mukuru Tunis n'urugendo rugutwara isaha imwe gusa ukoresheje indege iki kirwa kizwiho kwakira ba mukerarugendo benshi kubera inzu ndangamurage ndetse n'imirimo y'ubugeni n'ubukorikori ihakorerwa ku bwinshi n'ikirwa gituwe n'abaturage barengaho gato 160,000 bamwe muri abaturage baganiriye na RBA baratangaza ko bishimiye kwakira inama ya Francophonie ku nshuro ya 18 kuko yagombaga kuhabera mu mwaka wa 2020 iza gusubikwa ubugira kabiri kubera icyorezo cya COVID je suis très ému nkubwije kuri rero ndishimye ku buryo budasanzwe kubera ko n'icyubahiro kuri Tunisia ndetse na Djerba nk'ikirwa mvukaho kuba twakiriye inama reba n'aba bantu mu muryango wa Francophonie ntuzaniye urebe ibyishimo n'akanyamuneza bibari ku maso muri iyi minsi isihangayikishijwe na byinshi bitari byiza ni by'agaciro kuri Tunisia nk'igihugu gitunzwe cyane n'ubukerarugendo reba nawe kukuba igihugu nk'u Rwanda nubaha kandi nkaba nkikunda by'umwihariko kuba kiri hano ndanezerewe bitavugwa pe le bonheur ne fait que commencer il va durer il y a environ 80 délégations qui hano hateraniye ibihugu birenga 80 binahagarariwe urumva neza ko biratumikirwa cyacu cya Djerba kimenyekana ndetse binadufashe mu iterambere cyane cyane ry'ubukerarugendo umunyamabanga mukuru wa Francophonie Louise Mushikiwabo avuga ko anejejwe n'ubwitabire bw'abaturage b'uyu mujyi mu bikorwa bitandukanye bitegura inama izatangira kuri uyu wa gatanu ibi akaba yabigarutseho ubwo yasuraga ahamurikirwa ibikorwa ndangamuco hazwi ku izina rya village de la francophonie Je suis surtout très heureuse de voir combien la communauté de Djerba et des environs parce qu'on m'a dit qu'il n'y a pas que les Djerbiens ici Nejejwe cyane no kubona abaturage ba Djerba n'abayituriye bitabiriye ibikorwa kuko numvise ko atari abaturage ba Djerba bari hano gusa kuko urebye igitekerezo cyacu kwari guhuza abaturage ba hano n'isi y'ururimi rw'igifaransa kuko abari hano bavuye ku migabane yose Inama ifite intego yo guhuza abantu batandukanye mu buryo bw'imikoranire. Uyu munsi turi mu muryango w'ibihugu na za guverinoma 88. Tekereza ko turi abakabiri mu bwinshi nyuma y'umuryango w'abibumbye. Rero ibyo bihugu na za guverinoma 88 by'isi yose bari kuri iki kirwa cyiza cya Djerba. Sont ici dans cette belle île de Djerba. Inama izahuza abakuru b'ibihugu na za guverinoma itegurwa buri myaka ibiri igafatirwamo byemezo bitandukanye iyo uyu mwaka yo iribanda ku ikoranabuhanga ndetse n'ubufatanye muri uyu muryango ariko by'umwihariko iyi nama igomba gutorerwamo umunyamabanga mukuru mushya w'uyu muryango aho u Rwanda rwongeye gutanga Louise Mushikiwabo nk'umukandida kuri uyu mwanya kugeza ubu akaba ari nawe mukandida umwe rukumbi wiyamamariza umwanya w'ubunyamabanga bukuru bw'uyu muryango yaramaze imyaka ine ayoboye Bienvenue Mbarushimana Djerba muri Tunisia. Urakoze cyane bienvenue Mbarushimana dukomeje amakuru yacu tubabwire ko bagize inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite kuri uyu wa kane batangiye ingendo mu gihugu hose zo kwegera abaturage hagamijwe kumenya ibirebana n'imibereho y'abaturage n'imiyoborere yabo mu byiciro byihariye ni ingendo rero abadepite biyemeje kujya bakora kabiri mu mwaka hagamijwe gukurikirana ishyirwa mu bikorwa gahunda za guverinoma
ndetse n'ibindi bireba ubuzima bw'abaturage. Vice President rero w'umutwe w'abadepute Eda Mukabagwiza yavuze ko kuri iyi nshuro mu byo bazibandaho birimo n'amashuri y'imyuga bareba uko ahagaze. Izi ngendo z'abadepute ni ingendo dusanzwe dukora. Kenshi twihaye gahunda yo kujya tuzikora nibura kabiri mu mwaka. Murabyibuka ko mu kwezi kwa gatatu twari twazikoze. Mu buryo rero budufasha nk'abadepute duhagarariye abaturage ndetse tugira uruhare mu gutora ingengo y'imari, tukagira n'uruhare rwo gushyiraho amategeko no gukurikirana ishyirwa mu bikorwa za gahunda za leta. Ni umwanya tugira wo gukurikirana kugira ngo turebe ko ibyo bintu byose bihagaze ari aho ibikorwa biri, ari ndetse n'abaturage uko babyifashemo n'uko bagenda bakirizo gahunda. Ariko nanone nk'abagenzura ibikorwa bya guverinoma, niba hari gahunda ziri gushyirwa mu bikorwa nabi cyangwa se zitari kugera ku ntego twihaye nk'abanyarwanda cyangwa se nka gahunda y'igihugu muri rusange, tubashe kureba ese kubera iki iyi gahunda itari kugera ku ntego yihaye. Niba harimo imbogamizi, hari ibyo dusanga rimwe na rimwe ari imikorere mibi y'abayobozi, hari ibyo dusanga yenda byaragize imbogamizi y'ingengo y'imari, hari ibyo dusanga byaragize imbogamizi y'abacunga umutungo nabi, ibyo nabyo duhura nabyo. Ibyo rero ni umwanya wo kubireba. Muri izi gahunda rero mu by'ukuri tukaba tuzibanda kuri gahunda y'amashuri y'imyuga. Turashaka kureba uko amashuri y'imyuga ahagaze, tunareba ibyo byose navugaga, niba gahunda zigenda neza, niba nta bibazo birimo. Turashaka kureba imishinga y'iterambere itandukanye, ni myinshi muri buri murenge, muri buri karere hagiye harimo imishinga y'iterambere. Tuba twaremeje ingengo y'imari yayo muri uyu mwaka, ahanini tugira ngo turebe umwaka urangira mu kwa gatandatu, ese ya mishinga twatoreye ingengo y'imari igeze he, ese izageza koko ku ntego twifuzaga cyangwa yagize imbogamizi. Ariko bitatubujije no kureba ya mishinga y'iterambere yambukiranya imyaka, ntabwo ari iyi umwaka gusa, ntabwo ari ifite umwaka umwe, ahubwo hari iyindi igenda yambukiranya imyaka ibimaze nk'imyaka ibiri cyangwa itatu. Ariko tunashaka kureba kuki itarangira, niba yarigeze igihe cyo kurangira, kuki itarangiye. Ibyo byose tuzabireba. Hari za gahunda zimwe na zimwe tubona uko zihagaze, yenda tukabibaza abagize guverinoma babishinzwe, tukabasaba kubyihutisha yenda kurenza uko twabibonaga kuri tere. Ariko hari n'ibyo dusanga bihagaze neza, tukabishishikariza abaturage kubikomeza. Murabizi ko mu minsi ishize twarebye ibintu by'amazi, amashanyarazi bihagaze gute, bigeze hehe, twarebye imihanda. Akenshi usanga bifasha na guverinoma n'abagize guverinoma kugira ibyo bongeramo imbaraga. Ibyo rero ni byo tubona. Ariko nanone n'abaturage ni umwanya wabo wo kubona ababahagarariye bakongera kubaha ibibazo bitandukanye. Twerekeza mu karere ka Muhanga rero hari imiryango igera kuri 600 igituye hagenewe icyanya cy'inganda, ku buryo inganda zamaze kuhagera ubu ziri kubabangamira zikabateza ibibazo, bagasaba rero ko bashobora kwimurwa aho hantu kugira ngo bashobore gutura ahantu habugenewe. Alexis Namahoro arakomeza. Icyanya cy'inganda inyito yaho ubwayo irumvikanisha ko nta muturage ugomba kuhatura. Ni ikibanza kirangwa n'ibikorwa bishobora kubangamira imibereho ya muntu mu gihe acyegereye atahawe ibimufasha kwirinda. Inganda za mbere muri Muhanga Industrial Park zatangiye ibikorwa nyirizina, izindi ziracyari mu nyubako. Ukwinuba kwatangiye kumvikana mu baturage batarimurwa. Nk'ubu ngo mu gitondo barazinduka nka saa 10 bakaza bagafungura, bya byuka byose bikazamuka bikadusanga no mu buriri aho turyamye. Imashini zarangije ziturutse inzu yanjye, ndabyerekana ku buyobozi baraza barabireba. None kugera n'ubu ngubu imvura ikirimo itaranagwa, amazi arahahura buri munsi. Izi ni impungenge bagaragaza, nyamara inganda zaba izubakwa cyangwa izatangiye gukora ziracyari nke. Aba baturage bose barahuriza ku cyifuzo cyo kwimurwa muri iki cyanya. Ni uko batubwira ko ahantu hari uruganda rw'isima barukora bigatumuka, ibyo bintu nabyo bikaba byatugeraho ingaruka mbi abantu bahegereye. Njyewe nifuza yuko rwose batwimura tukava iruhande rwabyo. Iki ni kimwe mu bibazo ubuyobozi bw'akarere ka Muhanga buherutse kugaragariza imboni yako. Dr. Bizimana Jean Damascene
ngo kirabangamye kandi akarere ubwako ntigashobora kubona uburyo bwo kwimura aba baturage by'umwihariko kubabonera ingurane. Icyamere ni babanze akarere kabanze gakore ibiteganyijwe mu igenamigambi, kuko hano ni icyanya cyagenewe inganda. Ahasigaye ni ukwihutisha kwimura abaturage bari hafi y'uruganda kugira ngo rutangiza ubuzima bwabo. Ariko banatwijeje ko mu nyigo yakozwe buryo uruganda rwubatswe n'uburyo ruzakora, hatekejwe ko ruzabungabunga ibikorwa bidukikije n'ubuzima bw'abantu, ariko icyanya cyagenewe inganda kigomba gusigara nyine ari kinganda. Gusa ubuyobozi bw'akarere ka Muhanga buravuga ko imikoranire n'ibiganiro bifitanye na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda bitanga icyizere ko abaturage bazimurwa ntibabangamirwe n'izi nganda. Kayitare Jacqueline ni umuyobozi w'aka karere. Rwiyemezamirimo ugomba gukora igenagaciro kugira ngo bishyurwe yarangije kugera hano ku isoko yahawe na Minicom. Twizera rero ko ku bufatanye na Minisiteri y'Ubucuruzi ndetse natwe dukomeza gukurikirana urwiyemezamirimo ko twifuza ko yabara vuba, hanyuma ingengo y'imari igashakwa kandi mu biganiro twagiranye na Minisiteri y'Ubucuruzi. Twizera ko none iki kibazo cy'abatuye muri iki cyanya cy'inganda cyaba kigiye gukemuka ku buryo bwa burundu. Kugeza ubu ikibangamiye abaturage cyane ni ibitaka n'amazi biva mu bibanza bitandukanye by'izi nganda, ariko bakanagaragaza impungenge ku myuka cyangwa ibindi binyabutabire bizava muri izi nganda mu myaka iri imbere igihe zizaba zikora ari nyinshi. Hegitari 67 kugeza ubu nibwo buso bwahariwe kubakwamo inganda mu karere ka Muhanga. Rumwe rumaze kwiyongera ku gakiriro. Imishinga itatu igiye kuvamo izindi nganda zikora ibikoresho by'ubwubatsi, mu gihe hari ebyiri zikiri mu nzira yo kubona ibyangombwa byo kubaka. Ingo zigomba kwimuka mu cyanya cy'inganda cy'akarere ka Muhanga ziragira kuri 689. Ubuyobozi bw'aka karere butangaza ko kwimura abaturage ari bumwe mu buryo bwo korohereza abashoramari kubona ubutaka bateguriraho imishinga yabo. Alex Namahoro, I Muhanga. Abanyeshuri bagera kuri 763 basoje amasomo yabo. Ubwo rero basozaga aya masomo Bosco Kwizera Radio, reka tubwire iby'inkuru. Abashoje amasomo bize amashuri y'uburezi, icungamutungo, ibaruramari n'amajyambere y'icyaro ndetse n'ishami ry'ubuhinzi, ubworozi, amashyamba n'ingufu zisubira. Bamwe muri abo baravuga ko biteguye kwihangira imirimo no gushaka ibisubizo by'ibibazo igihugu gifite. Gutanga umusanzu wacu muri departement y'ingufu yacu mu Rwanda, ariko nanone tukongeramo na innovation yo kurengera ibidukikije cyane cyane. Abacuruzi benshi babikora batarabyize, bimwe bakabyica, ariko nkatwe twabyigiye twakwihangira imirimo kandi tugahera kuri makeya tukagera ku iterambere rirambye. Umuyobozi w'inamanuro y'amashuri makuru na kaminuza ya Dr. Mukango Mejeros avuga ko igihugu cyashyize imbere kubaka ubukungu bushingiye ku bumenyi, ariyo mpamvu kaminuza zigomba kubigiramo uruhare. Bamwe mu bagiye bitabiriye ibi birori barishimira uburyo Leta yahaye abana bose amahirwe yo kwiga kandi mu mashuri meza. Abana benshi bariga, bariga za kaminuza. Uyu mwambaro wamushyize mu rwego rushimishije, nta mubyeyi utabyishimira. Naho umwana w'umuturage abasha kujya mu kigo nk'ikingiki akavanamo ubumenyi nk'ubu ngubu. Umuyobozi wa kaminuza ya Itabu Padiri Dr. Gilbert Mwana avuga ko biyemeje gutanga uburezi bukemura ibibazo by'igihugu. Duhereye ku musozi wa Gihembe hariya, turimo gusaba kugira ngo tugire uruhare rwo kusubiza ubudahangarwa, ariko tunahatunganya ubushakashatsi ku giti cyitwa umuzeti kivamo olive oil, tukaba tugira ngo tuhashyire umusozi rwose werekana icyerekezo mu gufata neza ubutaka, ariko ukaba n'umusozi w'ubwiza nawo ukurura abakerarugendo ndetse tugakoraho n'ubushakashatsi. Musenyenzi Kamita Servilier uhagarariye kaminuza ya Itabu mu rwego rw'amategeko yavuze ko bateganya kwagura ibikorwa remezo, kongera umubare w'abarezi bashoboye kandi bashobotse no gushyira imbaraga mu bushakashatsi. Kuva iyi kaminuza yashingwa muri Mutarama 2006 imaze gutanga impamyabumenyi ku banyeshuri 5589. Wizera Bosco, mu karere ka Gicumbi.
naho urubyiruko rusaga 350 rwahuguwe igihe kiri hagati y'amezi 3-4 ku masomo ajyanye no gukoresha imashini zo mu buhinzi, uburyo bwo gukora izo mashini, ubworozi bw'inkoko, ubuhinzi bw'imboga n'imbuto ndetse no gutunganya ibiryo by'amatungo. Baravuga ko ubwo bamenye gukoresha izo mashini ndetse no gutunganya ibiryo by'amatungo bigiye kuba igisubizo ku Banyarwanda bajyaga babura ibyo bakeneye, cyane cyane nk'ibiryo by'amatungo. Gute Kwizera John Patrick. Uru rubyiruko rwahuguwe mu gihe kiri hagati y'amezi 3-4, amasomo bahuguwemo arimo ajyanye no gukoresha imashini mu buhinzi, kuzikora mu gihe zifite ibibazo, ubworozi bw'inkoko, ubuhinzi bw'imboga n'imbuto no gutunganya ibiryo by'amatungo. Ubuhinzi n'ubworozi ubundi se budahari twabaho, nicyo kintu kizima dukora kandi ubona ko kiguteza imbere kurusha nayo mashuri yandi twabigiyemo twarize andi mashuri, ariko ubona ko ari byo biri kudufasha cyane. Niyo mwungirije Jean Didier ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga, nawe yahawe aya mahugurwa, ubu akaba nakora mu ruganda rwongerera agaciro amata, avuga ko yamubereye ingirakamaro. Twaganiriye nawe tubifashijwemo n'umusemuzi w'ururimi rw'amarenga Muhuzi Kenneth. Aya mahugurwa twabonye afite akamaro gakomeye ku buzima bwanjye. Namenye ubwenge, nagize ubwenge ku bintu bitandukanye. Ubu nshobora kwirwanaho, nshobora kwibeshaho. Umuyobozi mukuru wa Rwanda Polytechnic Mucyo Sylvie avuga ko amahugurwa yatanzwe kuri uru rubyiruko yibanze ku mikoro ngiro kurusha guhabwa amasomo mu magambo. Kubera ko ari amasomo ari pratique, nta teori nyinshi zirimo, bituma umuntu yiyumvamo n'icyizere, yumva afite icyizere cyo gukora ikintu, iyo kuko ari icyo nakwita competence based training. Ni iyo umuntu akoze ikintu akabona kirakoretse, kigize umusaruro, bimuha icyizere yuko ashobora no kubyikorera we ubwe agakora n'iyo business abonye igishoro. Minisitiri w'Ubuhinzi n'Ubworozi Dr. Jardine Mukeshimana yasabye urubyiruko kubyaza umusaruro amahirwe yo kwihangira imirimo ari mu rwego rw'ubuhinzi. Mutangire muhinga, ariko tuzababone mu myaka 20, mu myaka 13 muri food chain ifite ibintu byose twifuza. Utangire ukora ubwatsi bw'amatungo, worore, ugire kampani yindi mufatanyije ibaga, mugire ikora transport, mugire ikora ama cold rooms, mugire grocery store. Ibyo byose niyo dream yacu, yuko tubona yuko urubyiruko rwacu ari rwo ruvamo is big food companies. 55 muri abo 356 bahuguwe batangiye imishinga yabo y'ubuhinzi n'ubworozi, naho 82 babonye imirimo mu bikorwa bitandukanye by'ubuhinzi n'ubworozi. Kwizera John Patrick, I Kigali. Urakoze cyane John Patrick. Dukomeza amakuru yacu mu buzima. Inzobere mu buvuzi zivuga ko kuva cyane ku bagore hari impamvu ya mbere itera impfu igihe bari kubyara, akaba ari ikibazo rero ngo kigomba guhagurukirwa, nk'uko mugenzi wacu Karine Mutoni agiye gukomeza abitubwira. Imana Marita ni umubyeyi uvuga ko yagize ikibazo gikomeye mu gihe yari agiye kubyara. Mpaye ibinini ya 6 byongera ibise umuraho kugira ngo wifungure isuhira ameneka. Ndategereza rero byanze, nibwo muganga yambwiraga tubwire uhitemo kubagwa cyangwa ukomeza ibise. Dr. Subiramanzi ufite imyaka 42, amaze imyaka 40 ari umuganga, imyaka 33 ari inzobere ivura ababyeyi. Umwuga yagiyemo abitewe no kumva ko ubuzima bw'abagore bufite agaciro gakomeye. Kuri ubu akora ishami rishinzwe ubuvuzi bw'ababyeyi mu bitaro byitiriwe Umwami Faisal. Avuga ko kuva ari impamvu iza ku isonga mu guteza impfu z'abagore. Abantu babazwe kenshi bagatwitira ku nkovu. Inkovu irenze imwe, inkovu zirenze ebyiri, baravanywe mu bibyimba muri nyababyeyi, noneho placenta ikaba idashobora kujya ahantu hakwiye, byatuma ava hakiri kare
atagera kwa muganga ku gihe akabashobora kubura ubuzima. Placenta ni ya nyuma niko bayita mu Kinyarwanda ngira ngo aho ngaho ntabwo ibaye ya nyuma ibaye ni ya mbere kuko umubyeyi ava ataranabyara. Akwiri iyo hadakwiye umubyeyi ashobora kuva bikamugira ingaruka zikomeye cyane cyangwa se ikava mu mwanya wayo aho yari hakiri kare umwana ataravamo bombi bakabashobora gupfa cyangwa se ikavamo nabi umwana amaze kuvamo tumaze kumubyaza nabyo bikaba bishobora gutuma umubyeyi ashobora kugira ibibazo akanapfa. Abaganga bavura ababyeyi ndetse n'abafatanyabikorwa muri urwo rwego bateraniye mu nama ya munani y'ihuriro ryabo. Umuyobozi ushinzwe ibikorwa mu muryango Susan and Thompson Buffett Foundation Professor Sinet Fiseha agaragaza ko akiri ibibazo bibangamiye ubuzima bw'umubyeyi. Unintended pregnancies have declined by more than 30. Mu myaka 20 ishize gusama abantu batabiteguye byagabanutse ku kigero cya 30%. Nubwo ibyo byagezweho inzira iracyari ndende. Hafi kimwe cya gatatu cy'abagore mu Rwanda ntibagerwaho n'uburyo bwo kuboneza urubyaro. Ikindi abarenga kimwe cya kabiri mu Rwanda basama inda batabiteguye. Ibyo birangira hafi ya 30% by'inda zikuwemo. Ibyo bigatuma buri mwaka abagore n'abakobwa hafi 24,000 bakenera ubufasha bwihutirwa nyuma y'uko inda zabo zivuyemo. Umuyobozi mukuru waryo Dr. Nguga Eugene bavuga ko kunoza umurimo bakora byabafasha kubungabunga ubuzima bw'ababyeyi. Nk'abaganga bacu tukomeza kwihugura, tukaganira, tukareba amakesi yacu uko byagenze. Ibyo rero nibyo byadufasha kugira ngo dushobore kugabanya complications zose zishobora kuvuka ku badamu bashobora kugira icyo kibazo nk'icyo ngiyo cyane cyane gutakaza ubuzima bwabo. Kugeza mu Rwanda hari abaganga b'inzobere mu kuvura abagore 112 bavuye ku baganga 10 mu myaka 10 ishize. Umunyamabanga wa Leta ushinzwe ubuvuzi rusange muri Minisiteri y'Ubuzima Dr. Tarisise Mpunga avuga ko Leta ikomeje gushaka uko yakongera umubare w'abavura abagore ndetse n'ababyaza. Scholarship ku baganga zirahari. Abaganga bakora za ntuze za specialization bafite scholarship bahabwa. Turashaka no gutangira iyo modo mu babyaza kugira ngo nabo tubafashe kugira ngo noneho kugira ngo noneho nabamwuga utinyuke ariko ntagiye na badeni kugira ngo ajye kwiga. Kuba twabafasha kugira ngo abone scholarship cyangwa se kuba twamufata nk'umukozi akaba yahagarika akazi akajya kwiga imyaka 2 cyangwa 5 Leta imuhemba kugira ngo tubone abakozi. N'abajenekologe bazazamuka tubateganya gutraininga muri abajenekologe benshi. Hafi 200 mu myaka nk'itanu iri imbere cyangwa 10. Minisiteri y'Ubuzima ivuga ko mu mwaka ushize 2021 mu bagore 372 babyaye, abarenga 187 babyaye babazwe uburyo bushobora gutuma haba ibibazo mu gihe cyo kubyara. Karine Umutoni, I Kigali. Urakoze cyane Karine Umutoni. Mu gihe kaminuza y'u Rwanda ku munsi w'ejo ifite abanyeshuri bazasoza amasomo muri uno mugorobaho iri kwakira abakuru babo barangije icyiciro cya PhD. Muri uno mwanya turi kumwe na Valence Niyo Nkuru. Valence, wiriwe neza I Nyagatare, amakuru ki? Yego, mwiriwe neza cyubahiro, ndabumva amakuru ni meza hano Nyagatare. Abo kaminuza iri kwakira hari amakuru turi kubona ko ari abarangije icyiciro cya PhD, nibyo? Ese bari kubaganiriza iki, bari kubasaba ibiki? Yego, murakoze cyane. Abarimo kwakirwa muri aya masaha ni abagera kuri 25 ku munsi w'ejo bazahabwa impamyabumenyi z'ikirenga bakuye muri kaminuza y'u Rwanda ariko mu mashami atandukanye. Usibye aho ngaho 25 harimo no kwakirwa ababaye hafi, ababarebereye kugira ngo cyo cyiciro babashe kukigeraho. Barimo kuganirizwa rero bagaragaza ubushakashatsi bagiye bakora, ese niki buzamarira abanyarwanda muri rusange. Ku munsi w'ejo nibwo bazahabwa izo mpamyabumenyi, igikorwa kizanajyana no gutanga impamyabumenyi ku barenga 1,000 abanyeshuri barenga 1,000 ba kaminuza y'u Rwanda bashoje amasomo yabo. Igikorwa kizabera hano mu karere ka Nyagatare kuri stade ya karere ka Nyagatare. Abarimo kwakirwa kuri uyu mugoroba rero ndi kumwe n'umwe muri bo, abo ngabo 25 ndi kumwe n'uwitwa Nsengimana Theophile, n'umwe mu minota mike kuko amasaha yatiganye. Yego, ndakumva.
ni mu minota mike cyane iminota yatujyanye yego yego Teofile Nsengimana nubwo ubushakashatsi mwakoze mu magambo make ya buzatanga musanzu uki kwiterambere ry'abanyarwanda murakoze cyane twakoze ubushakashatsi bwize uko integanya nyigisho ishingiye ku bushobozi igihugu cyacu cyatangiye gushyira mu bikorwa kuva 2015 ya iri gushyirwa mu bikorwa mu mashuri mu masomo ya siyansi ubwo bushakashatsi tumaze kureba uko amasomo ari kwigishwa ya siyanse twanarebye abayigisha aribo barimu tureba ibibafasha kugira ngo ayo masomo kuko bashobore kuyashyira neza mu bikorwa tumaze kubireba twaje gusanga hari aho adashyirwa mu bikorwa mu buryo nk'uko iyo nteganya nyigisho ibiteganya ubushakashatsi bwacu buza kurangiza bwerekana uburyo ki iyo nteganya nyigisho yarushaho gushyirwa mu bikorwa byerekana icyo abarimu bagombye gukorerwa kugira ngo iyo nteganya nyigisho ishobore gushyirwa neza mu bikorwa ndetse by'umwihariko no kwerekana ibyakorwa by'umwihariko kuri ya nteganya nyigisho kugira ngo ishobore kuba yashyirwa mu bikorwa mu buryo bwiza umusanzu ubushakashatsi bwacu twakoze bugamije guteza imbere mu iterambere ry'igihugu cyacu bushingiye by'umwihariko mu buryo bwo kuzamura ireme ry'imyigire n'imyigishirize ya siyanse mu mashuri yisumbuye mu Rwanda urakoze cyane cyubahiro uyu numwe muri bo abazahabwe impamyabumenyi zikirenga ku munsi wejo ushakashatsi yakoze umaze kubwumva ikindi nuko ku munsi wejo bazashyikirizwa ejo izo mpamyabumenyi zabo hanyuma kazajyana nuko nabandi banyeshuri bashoje muri kaminuza y'u Rwanda bazahabwa impamyabumenyi zabo akomeje amakuru yacu n'ubundi turi mu buzima hinzego z'ubuzima mu Rwanda zivuga ko 40% by'impfu z'abana ari ziba z'abana babavutse bategereje igihe naho inzobere mu buvuzi bwo zigasaba ababyeyi bababyaye abana ko bajya babaheka mu gatuza kugira ngo barusheho kugira ubuzima bwiza mu gihe bakiriho Olive Ntete yafatanyije na Gatara ya Pierre Celestin barakomeza Ku bitaro bya Kakiru niyo mpoza Blantine mu karere ka Gasabo amaze igihe kigera ku mezi abiri abyaye umwana wari ufite ibyumweru 26 gusa naho uwitonze Cartine yabyaye umwana ku byumweru 30 avukana ikiro kimwe na garama 300 ubu akaba afite ibiro 7 na magarama 800 aba bombi barafite impungenge z'imikurire y'abana babo nagize ibise igihe kitageze bagerageza kubisubiza y'abaganga biranga biba ngombwa ko mbyara bambwira ko ngiye kubyara numvaga bibi donc birangiye mbuze umwana yavukanye amagarama 970 nta nikiro numva ukuntu uwo mwana yanganaga kugeza ubu ngubu afite ibiro 2 nyuma y'amezi 2 n'ibyumweru nka 2 rero mfite icyizere cy'uko azamera neza narakarebaga nyine nkavuga nti byarebe byose hari Imana yatumye bigenda kuno gukura kazakora. Urayo ari uwa mbere ushobora kuvuga ati wabona ariko nabandi bavuka. Ariko kuba ubyaye umwana wa gatatu ariko umubyaye ukabona umubyaye igihe kitageze n'ukuri birababaza pe. Kuko bakibimbira nge narabanje ndarira pe. Ndarira cyane. Umwana ameze neza nta kibazo afite. Bivuga ko umwana yavutse atagejeje igihe yataruzuze ibyumweru 37 ndetse akaba anafite ibiro biri munsi ya 2500. Aba bana bakunze kugira ibibazo by'ubuhumekero, gutakira neza amashereka kuko amara batarakura na za infection. Inzobere mu buvuzi bw'abana Dr. Ndayikeje Ariane Nina avuga ko uburyo bwo guheka umwana mu gituza cy'umubyeyi ufasha cyane mu gukura kw'abavutse igihe kitageze. Icya mbere ni uko umwana buriya bari abana baba bavutse bafite ibiro bike cyangwa batujuje igihe iyakonjeho gato bishobora kwangiza byinshi mu mubiri. So icya mbere bimufasha kuba yabona ubushuhe buhagije kandi mu mwanya muto cyane noneho bigatuma niba ari umwana ushobora konka agahita yonka hakiri kare noneho murumva ko iyo yonse hakiri kare nanone amara arafunguka n'ibindi byiza abona mu mashereka akabibona akabibonera igihe kandi mama we bikamutuma amashereka noneho ahita azamuka rwa rukundo umubyeyi yumva kubera ko afashe akana ke
kagatuma imisemburo izamura amashereka. Kuri wa 17 ugushyingo isi yizihije umunsi mpuzamahanga wahariwe abana bavuka batujuje igihe. Mu Rwanda wizihirijwe ku bitaro bya Kibagabaga. Umuyobozi mukuru w'ibi bitaro Lieutenant Colonel Dr. Munyemana Ernest na Dr. Kiza François Regis ushinzwe ishami rya programme z'ubuzima bw'umubyeyi n'umwana mu bitaro muri RBC bavuga ko hakenewe ubufatanye buhoraho bwa muganga n'umubyeyi mu rwego rwo kugabanya impfu z'abana bavuka bategejeje igihe. Cyambere cyo dusaba ababyeyi nuko kuva umuntu atwite amenye ko yatwite agomba kwihutira kujya kwa muganga kugira akore bamukurikirane bajye bareba imikurire y'umwana mu nda uko imeze. Icyo gihe biradufasha cyane gusobanurira umubyeyi uko umwana ari kugenda akura ari mu nda. Icyo gihe niyo yagize ikibazo akabyarira kwa muganga duhita tumwitaho vuba rwo kurushaho kureba ko twagabanya ibibazo abo bana bahura nabyo ndetse n'impfu zabyo. Dushyira imbaraga cyane mu gukomeza kongera ibikoresho abo bana bakenera kugira ngo bitabweho ariko tukanashishikariza n'ababyeyi kuko babasabwa uruhare rwabo rukomeye rurimo kubahiriza amabwiriza yo kwa muganga. Imibare y'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC igaragaza ko 10% by'abana bavuka baba tujuje igihe ndetse 40% y'impfu z'abana bari munsi y'imyaka 5 aba ari z'abana bavuka mbere y'igihe. Teteo Olive, Televiziyo Rwanda, Ikigali. Uko rero nako dusoje amakuru yacu mbashimire mwese twabanye. Nge wa yabagezagaho na Ribona Vantire cyubahiro nifatanyije na Fidelisa Imbuto mbifuriza kugira ibihe byiza. Bye.